Nizere ko muri fresh abantu bakomeje gukurikirana Zone TV mudahwema kuyiteza imbere kugira ngo ikomeze kuzamuka yagura imbibi kugira ngo ikomeze ibashakira amakuru y'ibyamamare hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Uyu munsi kuwa kabiri tariki 23 z'ukwezi kwa mbere 2024 nibwo twakuzaniye amakuru y'icyamamare. Uyu mukobwa uri kugenda ureba imbere yawe niwe ugiye ko wasobanukirwa byinshi kuri we. Ni umukobwa wabyariye mu rugo bitewe n'ubuzima. Ni umukobwa wakomeje kwihirira bakakanya abarizwa muri filime hano zikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Utatinya kuvuga ko ariyo filime ya mbere ikunzwe cyangwa se igezweho. Uyu mukobwa ugiye kuba wamenya amateka y'ubuzima bushaririye bwiwe ugenda usobanukirwa buri kimwe cyose kuva mu bwana kugeza aka kanya kuze. Ugiye kumenya aho yavukiye, ugiye kumenya uburyo yageze muri Kigali, ugiye kumenya amakuru y'ababyeyi biwe. Weho dutiza kanya kawe turakwizeza neza kutari buhombeho na gato. Ugiye kuba wamenya ukuri kose kuri uyu mukobwa ukina witwa Nana muri filime Big Mind ya Kiraman Empire. Uyu Kiraman agenda ashimirwa cyane n'uyu mukobwa bitewe n'urwego amugejejeho. Uyu mukobwa ntabwo watinya kuko yaza mu myanya y'imbere baje gutora abantu bazi gukina filime. Uyu mukobwa akina bamuha roli y'amahane cyangwa se roli yo gukara, ariko bakakanya afite roli y'urukundo muri Big Mind. Ugiye kuba wamusobanukirwa kuva mu bwana bwe kugeza mu bukuru bwiwe. Umenye ubuzima yakiye, umenye aho yavukiye, umenye aka kanya hari kugira ngo ugende usobanukirwa neza. We tugusabye kuba waguma ku murongo cyangwa se ureba ikiganiro cyacu kugira ngo ugende usobanukirwa 5/5. Uyu mukobwa uri kugenda ubukombe hano mu gihugu cy'u Rwanda wamamaye mu mazina ya Nana ari yakoresha hano muri Kiraman Empire cyangwa se mu yandi mafilimi harimo The Message. Uyu mukobwa wahuye na team nziza aha yifata nka famiye, ugiye ko wamenya byinshi kuri we. Uyu mukobwa yahuye n'abastari bakomeye cyane harimo Aisha wabikoze umwuga ndetse harimo na Nyambo utibagiwe na Nsabi na Kiraman ari we bosi wabo na Mitutu Rugeretse. Abo ngabo ngo yari kumwe nabo aba ari kumwe n'Imana z'i Rwanda aba yumva yaruhuka mu mutima wiwe. Uyu mukobwa amazina yiswe n'ababyeyi ni Umuregwa Nazizi, yavukiye Muhanga mu cya kabiri. Uyu mukobwa atinya kuvuga imyaka yiwe bitewe n'uburenganzira bwiwe. Yavukiye mu muryango w'abana bane, niwe w'imfura n'abakobwa babiri ndetse n'abahungu babiri. Uyu mukobwa akivuka akibyiruka ngo ubuzima bwari neza cyane cyane bishoboka, ariko nyuma yaho ntabwo byaje kugenda neza. Aho yigaga mu mwaka wa gatatu afite imyaka 10 nibwo yaje kubura umubyeyi wiwe ari we papa wiwe. Ubuzima bugenda buhindana cyangwa se busa nabi, bwaramukaraze karahava ngo aho yavomaga amajerekani 10 ku munsi n'uwo bakurikirana nawe akavoma 10 ku munsi bakabahemba 3,000 ku kwezi. Uyu mukobwa reka tukuramburira inkuru yiwe yose kugira ngo ureke kumwitiranya uzajye umwubahira icyaricyo. Uyu Nana mu kuvuka neza cyane aho yari umwana mwiza cyane n'umuryango wabo wari ufite amafaranga ndetse n'abandi bana bo yari yaravukanye nabo bari kugenda basa neza. Ku myaka 10 yonyine gusa Nana nibwo yaje kubura papa wiwe, nibwo yaje kwitaba Imana maze ubuzima butangira kubamerera nabi. Mama wiwe nyuma y'imyaka mike cyane yose ko yerekeza mu Burundi kujya gushaka amaronko y'abana yari asigaranye. Ntibyamugendekeye neza yaje gutindayo aho Nana yaje gusigara mu Magogwa ari kumwe n'abandi bana. Yagendaga na sisita wiwe aho bajyaga guca inshuro kugira ngo bahaze abandi bana cyangwa se babatunge. Umuhungu umwe yaje kuvamo ajya mu nkambi nawe kujya gushaka ubuzima. Uyu Nana yakomeje kugogwa cyane aho ku munsi bavomaga amajerekani 10 bikamubabaza cyane ndetse naho bajyaga kwikorera imigwegwe mu rugendo rurerure cyane atashoboye kurondora. Uyu mukobwa yagiye kubitekereza abantu cyangwa se yari kubivuga mu kiganiro amarangamutima aramufata agashaka kurira. Uyu Nana wabayeho nabi cyane aho babaga mu rugo bakimukira mu rundi bakongera bakajya mu rundi kugira ngo bagende babaho.
abanga baratutwe cyane we na sisteri wiwe ndetse n'undi muhungu babanaga wiwabo. Nana yakomeje gukora cyane kugira ngo abone cyabatungira umuryango yari yasigaranye ndetse agenda bifatanya no kwiga. Uyu Nana muguhatiriza kwiga mu buzima butari mworoheyeho na gato, aho babaga mu miryango bagenda bacumbika bavamo bajya mu yindi bitaboroheyeho na gatoya. Yaje kuhatiza ayo mashuri arayasoza muri segonderi yizemo kompiyuta. Uyu mukobwa agisoza kwiga isi ntabwo yamwakiye neza, yageze hanze biza kumubera ibindi. Ntibyagenze neza yahise ko atwara inda. Aha ngaha Abanyarwanda baca umugani mu Kinyarwanda ngo aho umutindi yanitse n'iriva. Uyu we ntabwo byamuviriye ahubwo byamubereye ibindi. Yakomeje kwihangana kuko yahise ko yiyemeza ko atakuramo uwo mwana. Aho yabaga mu mageto agogwa cyane kuko yahise ko ava mu miryango. Uyu mukobwa mu buzima bushaririye cyane, ndakeka yaratekereje no kwiyahura kuko yarabayeho nabi bishoboka. Uyu mukobwa yakomeje kugerageza akora afite n'iyo nda araba no muri geto. Yaje kugira gutya arabyara, nyuma yo kubyara ahita akonyarukira iwabo Muhanga aho bavukiye. Abona bitagenda neza niyamaze ibyumweru bibiri yasubiye muri Kigali. Muri Kigali yagezemo aza gukora akazi ko muri kabari, aho yacuruzaga muri kabari amashereka amujya cyane bikamuviramo no kurwara. Uyu mukobwa ngo yonsaga umwana nijoro gusa, ku manywa akagenda akajya mu kazi. Murumva ubwo buzima namwe uko butoroshye ku muntu w'umukobwa ufite n'umwana mutoya. Nyuma yo gutwara inda bakamuseka cyane abandi bamukwenuka kagira ngo ni wo wa mbere wari utwaye inda mu gihugu, aho byasaga nk'aho yari yakiye nk'amabere. Yaje gukomeza kwikanda umutima ariko akomeza no kwikomeza, yatekereza gukuramo umwana akabona bidashoboka, wakikanda umutima akinumira. Abandi bamuseka ariko aka kanya ari guterwa ishema n'umwana afite kuko ari we umutera motivation yo gukora cyane kugira ngo abone ibimutunga ndetse n'ibitunga abandi cyangwa se n'ibitunga umubiri we bwite. Uyu mukobwa yakoze cyane bishoboka, aho yaje guhura na Kiramani. Bibaze ngo yahuye na Kiramani gute cyangwa se ubimbaze njye ugiye kubikuramburira. Uyu mukobwa kugira ngo ahure na Kiramani Empire cyangwa se na Kiramani cyangwa se na Big Mind, uyu mukobwa baje kumusanga aho yabaga, aho Kiramani yaragiye gukinira komedi cyangwa se filime mu gipangu yabagamo. Uyu mukobwa bahita ko asaba roli yo gukinamo, bamuha roli yo gukina ari indaya, roli ikomeye cyane buri umwe wese atapfa gushobora uko yiboneye. Uyu mukobwa yabonye bayimuhaye nawe arihandagaza kuko yari azi ko target yiwe azakina filime kuko yabikundaga cyane. Yaje kwitwara neza mu bwoba bwinshi n'isoni nyinshi cyane yari afite imbere ya kamera, ariko ibyo ngibyo ngo byaberaga mu mutima niho byagwaniraga, naho inyuma ngo yari serious kuko izo nzozi yarazirotaga kuva kera, yabishakaga kuva kera byo gukina filime. Uyu mukobwa yaje kwitwara neza barabikunda, guhera ubwo ahita ko yataka mu gukina muri Kiramani Empire. Yaje kubikunda cyane nk'uko yari yarabyiyemeje. Ubu aka kanya ni umukobwa uhagaze neza muri filime nyarwanda, ahakina filime bakamukunda, ahahanganye na Baisha ndetse n'abandi. Ntabwo twavuga ngo ni uguhangana kuko twe turi abafana, ariko aka kanya uje guhitamo ntabwo wamushyira mu myanya y'inyuma cyane. Uyu mukobwa yavuze ko umuntu umutera motivation yo gukina filime ko ari bahavu, ari bahavu ukora filime yo yita Imanga series. Iyi Imanga series ngo niyo yamuteye motivation cyane yo gutuma akomeza gukina no kugwana no gukina amafilime. Kuva kera yahoze arota ko azakina filime cyangwa se abishyira mu bikorwa ariko bikanga. Aranahandi aho yakinnye aho bamubajije saha avuga ariko
ngo yakiyemo nabwo yakinyemo ubakakanya ari mu bakobwa bari gukina filime nziza cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda utashidikanya ko ariyo filime ya mbere ikunzwe ariyo Big Mind. Uyu mukobwa ari kugenda byitwaramo neza cyane. Nyuma y'imyaka myinshi cyane yaraburanye na mama wiwe baje guhura muri uyu mwaka ushize wa 2023. Mama wiwe mu mpera z'umwaka nibwo yabagezeho avuye mu Burundi abasaba imbabazi ababwira impamvu nabo bamuha imbabazi kuko ari umubyeyi wabo. Uyu mukobwa witwa Nana mu mafilime ni umukobwa umeze neza cyane. Uyu mukobwa wakoze igikorwa cy'ubutwara akababarira mama wiwe bitewe n'uko mama wiwe yaramusabye imbabazi bitewe n'aho yabataye n'uko yabataye. Yaje gutegwa n'ishema n'uko yabonye umubyeyi wiwe ubwo yari yaramaze kubura papa wiwe bagahura n'ubuzima bubi bw'insanganya. Ubakakanya ni umukobwa umaze kumera neza aho afite nawe cyano yiwe. Akakanya makuni bwa tugezeho ko afite cyano yiwe yo bita Aisha and Nana. Ayingiyi niyo bazajya bacisha amafilime yabo ariko biriho n'ibiganiro. Ugiyeho ka wasangaho ibiganiro bakoze. Ubakakanya hariho ibiganiro bitatu. Uyu mukobwa ni umukobwa wihandagaje ubakakanya kababarizwa mu bakobwa bameze neza hano mu gihugu ahari gukina muri filime nziza yahoze arota. Ubakakanya akaba ari mu mwanya mwiza cyane ashima Imana n'abantu bakomeje kumutera support cyangwa batera comment mu bintu bari gukora. Uyu mukobwa mu kiganiro yakoranye na Kita Magic bamubajije ku musore yakumva yakunda cyangwa se ku mugabo yabana nawo ukuntu yaba ameze. Uyu mukobwa yabasubije ati sinshaka umwiza cyane uza kuntera ibibazo ukwezi kumwe tugatandukana. Bongera kumubaza ati ushaka umeze gute. Yongeye kuvuga ati sinshaka umubi cyane kugira ngo nawe aneze ibibazo dutandukane. Nge nshaka uri mu wa yenu ujye ari buze tukababarirana bitewe n'amakosa azaba yakiyemo hagati yanjye nawe. Nkamubabarira nawe akambabarira akabazi agaciro k'umuntu nanjye nzi agaciro kiwe. Sinkeneye guhaserera kugira ngo nongere nibabarize umutima wanjye. Uyu mukobwa tukubwiye byinshi kuri we tuzakomeza tunakubwira andi makuru menshi kuri we ariko akakanya ari gushima abantu ndetse n'abakomeje kumukurikirana kuri cyano yiwe Aisha and Nana. Uyu mukobwa mu nyuma yo kubashima ashima n'umwana wiwe uri kugenda ukura neza cyane ibihebuje cyane ashima Kiramani wamuhuje n'umuryango yahoze yifuza. Murakoze cyane abakurikiranye Zone TV ibiganiro byacu nakagaruka tubabwira ati muri ab'ingenzi bakanze subscribe Imana ibamere umugisha. Ndabashimiye cyane mukomeze mugire umunsi mwiza wo kuwa kabiri. Bye bye.